Dore nguriya wa muhungu wari ukumbwira. Yesu we, ni uriya. Ntabwo kuri twe twabigenza. Wanigawe ikakubwiza ukuri. Karibu. Wow, Yesu we, ni karibu. Meze neza chérie. Umeze ute? Yego, twaraburanye ni ukuri. Yesu we, ni karibu ni ukuri. Umva ni karibu pe bana we, ni karibu pe usanze ndi kuhata udukaroti. Yesu we. Twakerewe guteka. Umva byihorere nakerewe, ni karibu. Warabuze pe. Wari uri he muri iki gihugu? Wari uri Nari imari ariko naragushatse nakubura. Yesu we, wabaye umuzungu ariko shemana ntabwo wabyumva, warabuze pe. Ntabwo nabuze. None se amakuru ya cya gihungu nabonye kinywa itabi kimeze gute? Sha, amakuru y'umuhungu ni meza ariko gusa nyine none se kubikuramo byarananiye nyine. Ese nakora iki? Uriya muhungu rero ushaka mu itabi cyane, aranarikunda. Akenshi na kenshi nkunda kumusanga ahantu arijya, ariko cyane cyane. None se urukundo ko rujya aho ushaka nyine, ndamukunda tu. None se nakora iki? Ntabwo ikintu nakora ngo mureke pe. Nawe inama nakugira ni uko wareka uriya muhungu. Oya, mba nkubwire, uriya muhungu rero ntabwo izambuza kumukunda, ahubwo njyewe nzakoresha uko nshoboye kose byibuze mwigishe, mujyane kwa pasiteri turebe ko bamusengera agakizwa, ariko kumurekaho ntabwo byashoboka pe, ntabwo nabishobora. Yesu we, none se ubwo ngubwo amaherezo n'umujyane no kuri pasiteri bikanga bizagenda gute? Umva rero ubwire, mu rugo banyingiye abasore benshi benshi kandi bakijijwe, nkurikira uriya muhungu no mu rugo byarananiranye, ntabwo ari wowe mbese ntabwo ari wowe ugiye kubishobora, ahubwo niba ari byo byari bikuzanye ndavuze ngo genda, sohoka, genda. Nari nje kukugira inama. Wari uje kungira inama iki se? Ndavuze ngo sohoka, sohoka, gira vuba. Hano isoni igihe mwahere ngo neke uriya muhungu, cyangwa mwaramukunze, niba mwaramukunze muzambwire ko njye sineze kumureka barababeshya. Wanigawe ikakubwiza ukuri. Mana, hari umubebe nkunda mana, urumva? Ariko akabebe mana kakanyinjirira buri munsi, wallahi kanyinjirira, ariko igihe nzagafatira papa yangu. Gatuye muri zino nce, ariko igihe nzagafatira nzakica mana. Amese bro, wowe urakazi? Urareba ka kabebe bita Jeannette. Ah. Urareba ka kabebe kananutse ukuntu mana. Niyo kari kugenda ubona gafite ubugambo. Mfite take ya danje. Umva bro, urumva kakubwiza ukuri, urumva kare kajama igihe nzagafatira, ukumva nzakwereka ko ndi mubayi, tuzakubitana ducakirana hano mu nzira mana. Nibaze kano kanya duhuye turi kumwe. Nkagufasha buri uriniga yanjye. Yankwemera. Urabona mu bebe aranstressa man, mfite icyana kinkunda rero kikirokore papa yako, kirankunda bya danger ku buryo Hasi icyo nawe ntabwo ujya undabura. Usigaswe nakurabura ku mwana wanjye man. Nuko ukabona njye nawe ntacyo nakora nyine ni ukureba gusa. Mwana uneye, ahubwo uneye icyaka bro, uneye icyaka kabisa. Uzi ibintu niga bapfa ni ukwinjirira umukunzi we, ibindi byose ntitwabipfa, ariko papa gufata ku cyana cyanjye uwo mutwe nawe uteba umusaza. Nanjye na mama arabizi pe. Na mama arabizi iyo nakunze mba nahezeyo. Ndeba ndebe bro, mu bintu nakinana nabyo sinabura uriya mwana, urumva bigaswira mwana, uramutse mubuze uriya mwana ntabwo isi nayirinda. Ako njye ntabwo ndi kubyiyumvisha. No cyo kibebi ni icya danger buriya. Mwana uriya bebe aranyura bro, ni umuntu ufite mind, urumva. Ona ya matsiko ndi kumva ari nk'akamarayika buriya urimo kumbwira. Mwana, kariya kabebi karanyura mwana, urumva n'ikindi kintu gakundira bro, urumva mwana kabinkorera neza fresh man. Kari wowe waterese igikobwa gikijijwe. Ya, nicyo cyiza man, ibyana byikaraga buri hano mu mihanda usubiza wabishobora. Ariko hari akandi gatipe kambwiye nyine ngo ubona bakijijwe, ariko nyamara bamugezemo ni gaha. Man, ni umwana witonda, ni umwana uzi Imana, nubwo twe bino bikuri byadutwaye bro, ariko ndamwemera byata. Ntongere kujya umuzana ubusazi bwawe, bro. Sinabikora, iyo ngeze yombi inama y'Imana kandi yatambiwe Imana. Ntubwire kujya ubwira na genyero. Ajya ateza muri ghetto yanjye wa murezi. Nangize ngo ujye ugere iwabo bakwemera se na kano kantu buriya ujye ugenda ariko washyizeho agaparufe nyine batazagushona. Man, ntabwo banshora man, ahubwo mba mfite ubwoba bwa nyina wa murezi we. Hari igihe rimwe inyakwize ewana arancinuriza bya danger. Na nyina uramuzi? Man, ntabwo nabirwa abantu b'iwabo. Ndi kumva wowe uri ugeze ahabi, bro, ugeze ahabi. Kumva murezi sa baby, hari igihe nzahura ko hano mu karitsiye, man, nkarabuze ibya nyabyo. Uzi na kano kantu byomaye buriya unkoreye umunsi wa danger, turamutse duhuze njya nagufasha nkakwereka ko njye nari bro yawe ya po. Listen to me, bro. Wawe naramubwiye ngo areke uriya muhungu, ariko yarananiye. Kandi uriya muhungu anywa itabi cyane cyane, kuko nkunda kugenda nkamusanga yigunditse hamwe n'undi muhungu bari kunywa Rero itabi. Muri iyi sare, reka nkubwire pe, ni ukuri ntakubeshye, si wowe wa mbere wari ugeze mu rugo uri kubimubwira, n'abandi bose barabimubwiraga, ariko nabonye yaranze kubumva. Bashitse nanjye nzagerageza ibishoboka byose, wenda nka murumuna we, ndebe niba azanyumva. Gusa nyine pe, baravuga ngo burya urukundo ni impumyi. Ibaze, reba igihe cyose bambwiriye we, ubu se hamaze kuza abakobwa nka bangahe muri uzi kuri wa gatandatu umaze kubimubwira, ariko yanze kumva. Na mama yarabimubwiye, yewe mbikubwire, ariko yigize ishyano pe. Gusa ubwo nzamugenza ute? Yewe muri dore ngo uriya wa muhungu wari ukumbwira. Yesu we, ni uriya! Uriya, Kandi nibyo nakubwira. Uriya ni Naje kugira inama mukuru wawe kugira ngo atandukane n'uriya muhungu, Yewe, ahubwo dore aranyirukankana, dore aransohora baraje. igitaraganya. Ahubwo Dore baje baratwite, gukora iki? baratwite ni ukuri. Bana yanjye, Kandi bafite nagira ubwoba. inama uriya mukobwa, ni ukuri yanga kubyumva, baratwica. Kumana Mutubabarire, mutubabarire. Umubyeyi nanga ubugambo we. Mutubabarire. Uyu nguyu akundana na mukuru wanjye, kandi njyewe nabikira mukuru wanjye. Ko muri aba baby beza, mwajya mushaka abakunzi banyu, mwajya mushaka abakunzi banyu, mwajya mushaka abakunzi banyu. Ndabibwira mukuru wanjye. Cara, cara, cara. Ndabibwira mukuru wanjye. Muri abo ngano. Man. Man, baraducitse man. Man. Iyi niwe sister wawe se? Uyu niwe sister wanjye. Abandi banakubwiraga n'uyu. Mbese yitabiriye ibintu byinshi. Makuru. Neza, nta kibazo. Asikiye wose ugiye gufasha nde? Haguruka, ugiye gufasha nde? Uri iki se ahubwo? Uyu ni nde? Uyu nguyu mbona uyu umeze utya, unanutse utya, nta kibuno nta ki asiki. Ni cyiza, ntacyo kibaye. No uri kubona sister wanjye, sinzi icyo abashaka, sinzi icyo abashaka. Uyu mukobwa ni mwiza, ngenda ndamukunda. Se chéri, ntabwo wigeze ubwira sister wawe ko Niyo namuteguje. Yego. Kuva kare hose niyo namubwiye, ahubwo njye ndatunguwe nanjye. N'amafoto yose dufitanye nta nubwo yaranze. Byari surprise, byari ukumutungura mbese. Sha, nawe ndatunguwe pe. Reba ukuntu anyakiriye ngiye kumufasha, reba ibintu yarankoreye. Nanjye ndatunguwe, si uku nguku umuzi. Wese uri kumpora iki? Sinzi kabisa, yabyutse neza, sinzi ukuntu ahindutse. Sha chéri, reba ibintu mushiki wawe ankoreye. Si kuriya byari byapanzwe. Reba nyine ibintu ankoreye. Ndatunguwe. Ni gutya iwanyu mumeze? Oya, ni umurokore. Sha, yewe. Sinzi ukuntu yabyutse. Ni umurokore se? Abarokore bifata kuri ni kuriya mwakira Wagira abashyitsi? sinzi ibintu bamuhaye. Ni kuriya mwakira abashyitsi? Izina ry'Imana pe. Sha, ndababaye, ntabwo nzagaruka iwanyu. Byakira Ntabwo abantu nzagaruka urugwiro, iwanyu. byakira n'abantu urugwiro. Buriya bigaragara ko n'iwanyu batanshaka. Oya. Ubwo ibyanjye nawe Twavugana, birarangiye, twakumvikana, uzareba undi ubwo mukobwa mukundana. Oya. Uzareba undi mukobwa mukundanye iwanyu bashaka. Bamuteye umujinya buriya si kuri asanzwe. Oya. Reba ibintu bimbaye, reba ibintu bimbaye, sister wanjye Sinari ibintu mbizi, ankorera. sinari Reba, mbizi. reba, reba Si nawe. kuri ateye. Reba nyine ibintu Si kuri ankorera. ateye, ndatunguwe nawe. Natinze, reka njye nigendere. Mani we naribi araje, tegereza, araje gato. Aho kureba amasaha yose nicariye hano, uretse ubwo amasaha yose nicariye aha ngaha ubwo naba yaje. Araje gato, reka muhamagare. Muhamagara, arimo gutinda. Muhamagare ndebe ako nabiba birenze tu. Sinzi ibyo arimo, yatinze. Nabiba birenze kabisa. Kanze ndi kumubipa, arahita ampamagara. Umva yatinze, umva yatinze pe. Mama we, kanze pe, ihangane sibyo, ihangane mani, nabiba birenze sibyo. Ntacyo bitwaye, kamihanganye. Urabona ko network ziri kwanga. Yego, ko telefone guhamagara singiyi. Ubaye iki chéri? Nta kibazo, aba ni nta kibazo mani, tegereza uriya munigaraje, nta kibazo sibyo. Ngwino wicara ahubwo, ibi nabiba birenze mani, icara. Sha, gusa. Chéri, ubaye iki? Nta kintu, aba ari nta kibazo sibyo. We tuza, wumva umeze neza sibyo. Uriya mujama mani afite ibiceri. Sha, ntabwo Sibyo. wakumva warabizi. Ihangane, afite ibiceri pe. Umva, azajya kugura buri kimwe cyose ushaka. Uri kumva kunywa itabi hari ikibazo? Hari ikibazo kiri aha. Nta kibazo, abantu benshi banywa itabi ntacyo baba babaye. Sha, wambabariye. Weho tuza, umva umeze neza sibyo. Sha, Bizashira, uriya mutipe tuza. ndamukunda ariko yaza kuba. Nyine komeza umukunde ari nabi pe, uriya mujama. Sha, mbabarira, yanze kuva ku itabi guturuka mbere sima. Uretse kunywa itabi hari ikibazo? Komeza umukunde, nta kibazo. Ndamuze Sibyo? kumukunda nyine, kumukorera ngo byanze ndambe kumva. Gukunda umuntu unywa itabi nta kibazo kiba Sha, kirimo ntabwo sibyo. wakumva. Abaji banjye, ko mufite urusaku man? Oh my sisi, bimeze bite se? Ni poa. Oui. Yagushatse arakubura mwana we. Nari ngukumbuye byatari, ndishimye byatari. Nanjye ndishimye. You know I love you so much. I love you too, ariko warubyutse. Nabyutse. Umva, naje ndakubura, sinzana wakiriye. Yo sisi, kutari wambwiye se maniga? Sha, naguhamagaye telefone yawe ahubwo natunguwe kuyisanga hariya cyane. Karibu nyine, tugutunguye tugusuye gitumo, banzize hanze nyine tuvugane. Cyane ndagikuzaniye man, genda ugitemo fresh. It's fresh. Nari ngukumbuye. Ngukumbuye byatari cyane. Wabaye cyiza, sweetie yose cyane. Shuwase. Yeah, Urakoze. ndagukunda cyane. Murakoze ibe. Nari ngukumbuye.